amaze imyaka itari mike ari umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana mu Rwanda, ndetse akaba ari ku ruhembe rw'imitima ya benshi mu Rwanda. Uyu yazamuye igikundiro cy'abantu nyuma yo kuririmba zimwe mu ndirimbo zagiye zikundwa cyane, aho uretse na abasenga ndetse no mu kabari wasangaga abantu benshi bari kunyurwa n'indirimbo z'uyu musore. Uyu rero ejo ku cyumweru nibwo inkuru zatangiye guhihwiswa ko yaba yitabye Imana. Ni inkuru byaje kugaragara ko nta shingiro ifite, ko ahubwo ari ibihuha. Ni inkuru yakwijijwe kuri chaîne ya YouTube yitwa Fast TV Show. Intandaro yo kwica Israel Mbonyi ari muzima ni yihe? Mbese ibi byaba bihatse iki? Byaba bikomoka ku kisi? Nitwa na Cretine Rushwa, ani ku IBENDERA TV. Reka mu kanya gato utuze turebera hamwe ibyiri bikwa ya Israel Mbonyi ari muzima. Ikaze ku IBENDERA TV. Genda ubeho ni indirimbo Israel Mbonyi aheruka gushyira ahagaragara. Iyi kandi ni nayo UWAMUBITSE ari muzima yakoresheje, dore ko yayizamukiyemo aho yayishyize kuri YouTube ifite iminota iri hagati y'ine n'itanu. Ubwo kwiza ibihuha ko umuntu yapfuye kandi ari muzima si ibintu by'i Rwanda. Bamwe bavuga ko ari ubugome, abandi bakavuga ko ari ishyano. Uretse ibi kandi ini ni icyaha kubemera Imana acyo kubeshya. Ni icyaha kandi cyo gukwiza ibihuha, icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda. Umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza Imana Israel Mbonyi akaba yabihakaniye kure ndetse biramubabaza, aho avuga yuko ibi ngibi ari ubugome bukomeye. Nyuma yo kubikwa kuri iki cyumweru yapfuye kandi ari muzima. Ni kuri iki cyumweru tariki ya 6 Kamena muri uyu mwaka w'2021, aho byakwijijwe ko yitabye Imana mu butumwa bwakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga. Gusa ibinyiru kubikorerwa Israel Mbonyi yabyamaganiye kure, aho yagaye abitwaza views zo kuri YouTube bagakora ibintu nk'ibi by'ubuhemu. N'ubutumwa bwatangajwe kuri chaîne ya YouTube yitwa Fast TV Show, bugizwe n'amashusho afite iminota 4 agaragaramo umuhanzi Israel Mbonyi ari kuririmba indirimbo ye yise Baho, aho iyi nkuru yahawe umutwe ugira uti Israel Mbonyi yitabye Imana. Urupfu rutunguranye rw'umuririmbyi Israel Mbonyi bigoye benshi kubyakira. Israel Mbonyi akaba mu butumwa yacishije ku rukuta rwe rwa Instagram yamaganiye kuri ibi ngibi ndetse akabifata nk'ubugome bukomeye. Aya mashusho akimara kujya hanze, abantu bamwe bagaragaje akababaro batewe n'iyi nkuru, abandi bamagana uwayikwirakwije. Kuri ubu uyu muhanzi akaba yatangaje ko ari muzima ndetse ko nta kibazo cy'ubuzima na gito afite, kuko ngo adaheruka no kurwara nk'uko yabitangaje abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram. Agaruka ku mpamvu y'UWAMUBITSE ari muzima, Mbonyi avuga ko kuba abantu bamuvuga ibyo bashatse amaze kubimenyera nk'umuntu uba mu myidagaduro. Aha yagize ati meze neza, nta kibazo mfite rwose, simperuka no kurwara. Naho ibyo abantu bavuga amaze kubimenyera nk'umuntu uba mu myidagaduro. Abantu barabyuka bakavuga ibyo bashaka bagamije gukurura amarangamutima y'abandi. Yakomeje avuga ko ubu ahangayikishijwe n'abantu bashobora kubyizera, abamara impungenge ko nta kibazo na gito cy'ubuzima afite. Ibintu yavuze muri aya magambo agira ati mba mpangayikishijwe n'abantu banzi bari hirya no hino bashobora kubyizera, kuko n'ubu imbuga nkoranyambaga zanjye ziruzuye bambaza niba ndi muzima. Gusa icyo nababwira nuko ndi muzima kurushaho.
Iyi shene ya YouTube yanyujijweho iyi nkuru abantu bakaba bakomeje kuyigaya no kwisaba kwikosora, ndetse ko bigaragara ko n'ubundi yibanda ku nkuru zibika abantu kandi ari bazima. Urugero ni nkaho ngo tariki ya 4 Kamena mu mwaka w'2021 iyi shene yavuze ko umugore w'umuhanzi Meddy uzwi ku izina rya MENYA yapfuye kandi ari muzima. Israel Mbonyi akaba yamaganiye kure iki gikorwa, gusa hakaba hakomeje kwibazwa ikiraza gukurikiraho, dore ko bivugwa ko ashobora gukurikirana iyi shene ya YouTube mu mategeko igahanirwa aya makosa yo kumubika ari muzima. Ubundi ibi ntago bisanzwe haba mu Rwanda ndetse no ku bantu bamenyereye ibya showbiz, ntago ibintu byo gutinyuka kubika umuntu ari muzima byari bimenyerewe. Gusa hakomeza kwibazwa niba mu by'ukuri iyi shene yaba yabikoze mu rwego rwo gushaka views cyangwa niba hari ikindi kihishe inyuma y'ibi ngibi. Ibendera TV twagerageje kuvugana n'uyu muhanzi Israel Mbonyi ngo twumve uko yakiriye iyi nkuru itari nziza yamuvuzweho, ariko ntiyabashije kutwitaba. Gusa tukaba tugikomeje kugerageza mu gihe twaramuka tumubonye tukaba tubijeje kubagezaho icyo azadutangariza. Imana ikomeze kumurinda no kumuha ubuzima bwiza. Nitwa na Cretine Rushwa, aha ni Kwibendera TV. Ndakubitse wowe udukurikirana umunsi ku munsi, niba utarakoze subscribe kuri channel yacu Ibendera TV, ndakubitse kubikora hakiri kare kugira ngo ukomeze kubona inkuru tubategurira tukanazibagezaho. Ibi iyo ubikoze inkuru tubagezaho zibona uri uwa mbere. Ndakwibutsa kandi kuduha igitekerezo cyawe kugira ngo dukomeze kugukorera inkuru zikunyura. Ndagushimiye cyane, ndabifuriza kugira ubuzima bwiza mwese. Imana ibahe amahoro. Murakoze.